Ariko ndambabazi ibyanjye byabuze byose barabimba, ndaringa gusa, ndaringa gusa. Hari n'amahene, hari n'ingwavu zabuze mu rugo n'ibishyimbo, ibishyimbo barajyana. Ubwo nabyo barabikwishyura? Nta naba, ariko babyibye ndabandi. Nta naba zarashize, n'ubuyobozi burabizi, na ba mudugudu nababwiye, na ba gitifu barabizi. Gitifu ndawe yabarana. Mwabagabo izi nyama murazijyana he? Rwose ni uko tubabarira n'inzara muzehe. Muzehe mukecuru, ubu rero ngaho nimurebe inganya ukuntu bayijyanye, kandi murebe n'abayijyanye. Murebe. Ndi kureba abantu, ndi kubabona ariko sindi kubamenya. Uri kubareba, reba neza mukecuru. Ndabona ngewe, ndabona isura. Ari kumenya isura? Wigira ikibazo kuko ngiye kubereka aho abayijyanye nabo bayibagiye. Muraho muraho mwabagabo. Murakora mwabagabo. Yambaye ingatati. Ini yangange mukecuru. Ingange ndayibonye. Ingaje babaze. Ndayibonye rwose. Umva muganga. Ndakakwambura nzakugororera ingange ndayibonye. Ngize zanya bazajyana. Ngize wa muraka ndabe oya. Ngabo ngabo. Ayiwa mananje we. Twasezeranye mu masezerano birimo. Oya mudari ko mwana wanje. Ndasinde baba banatetse baba bandi. Hano urebe. Izanyana zi. Oya ndagahinda we nagahinda. Wa mwana wibwa we we yakapuruma. Muze twasezeranye ibyo birimo. Oya me. Banza twasezeranye ibyo ndago birimo. Muzehe ni mumufate kwanza. Niko abavandimwe sindeba banatetse wa mugani. Inka ni yawe. Ni yanjye rwose, ifite amabara abiri no kugahanga n'igihanga ni umukara, hasi ni umweru. Na kugahanga ni umweru. Murebe mubirindure namwe murebe. Singiyi si uwayibye na ibirindure. Birindura. Birindura. Ikorere. Singiyi, singiri, singiri ry'abana babwiye ry'umweru riri hagati. Singiri, singiri. Are nawe ikorere. Sevye tubabarire. Oya murandihiringa. Murandihiringa tugende ku buyobozi. Tugende ku buyobozi. Tugende. Tugende ku buyobozi rwose. Tugende ku buyobozi. Ubuyobozi buradukiza. None se ku buryo wumva yikorera isafuriya ishyushye? Ikorere. Nayikorere. Ubuyobozi buradukiza rwose. Samuka. None se ibisambo ngibi nyine isafuriya ishyushye ku mutwe w'umuntu. Nungomba kuyimwikoreza kubera ko ni amasezerano. Arakabije. None mwana wanjye wavuye kurarega, wavuye kure, ariko mbabarire ngo umwana wanjye inganze niziramuka bibonetse ngamenya banyibe. Ngekora ibyo nazakugororera, ibindi byo ndabyikorera. Nazakugororera mwana wanjye. Ndabikora kuko si wowe wa mbere. Ndeba yaruzuye 60. Yaruzuye ndakakwambura. Yaruzuye mwana wanjye. Icumi, 20, 30, 40, 50, 60. Okay. Kangukorera umuti. Nzizaho madam mukecuru. Oya muhumure muraruhuka kuko n'abatari mwe bajya baruhuka. Ntago ari mwebwe nigira. Bazabinyishura sibyo byanjye batwaye. Ibyo bajyanye uretse n'ibyo. Uretse n'ibyo n'ibyo. Wayizituye kwa kila kiziriko. Niho yarara. Okay. Umva rero muze, ndabona ari amahoro. Bazana ibase. Ufite ibase? Yinzanire, uzane n'amazi ubitereke aho hantu. Basanga ntaho kundi babigenza, akabangiza naho bayijyana.